Waturebeye Mana mu ndorerwamo y'amateka, ntiwaturebeye Mana mu ndorerwamo y'amateka, ntiwaturebeye Mana mu ndorerwamo y'amateka, ntiwaturebeye Mana mu ndorerwamo y'amateka. Iyo uza kuyitureberamo, hari ababa barasigaye batabonye ineza ya Mana. Ntiwaturebeye Mana mu ndorerwamo y'amateka, ntiwaturebeye Mana mu ndorerwamo y'amateka. Iyo uza kuyitureberamo, hari ababa barasigaye batabonye ineza yawe. Waturebeye Mana mu ndorerwamo y'amateka, ntiwaturebeye Mana mu ndorerwamo y'amateka. Iyo uza kuyitureberamo, hari ababa barasigaye batabonye ineza yawe. Reka tubashimire mwebwe mwamaze gukora subscribe, tubashimire by'umwihariko namwe mwakanze kunzogera. Murabe igiciro mwebwe mwifata mukicara kuri kamera, mugakurikirana indirimbo zacu, mugakurikirana ubutumwa bwacu. Gusa dushimire Uwiteka Imana ko itigeze iturebera mu mateka, kubera ko iza kuturebera mu mateka hari benshi bari gusigara. Iyo aza kuturebera mu ndorerwamo y'amateka, hari benshi bari gusigara batabonye ineza. Ibuka amateka yawe ufite, ibuka uko iwanyu hameze, ibuka aho uvuka. Numara kwibuka aho uvuka, wibuke amagambo bakuvuzeho, wibuke akagambane bagukoreye. Numara kukibuka, utekereze: ese iyo Uwiteka aza kurebera ku mateka, iyo aza kurebera mu ndorerwamo y'amateka, iyo aturebera mu ndorerwamo y'amateka, aka kanya uba uri he? Gusa dushimire Uwiteka ko atigeze aturebera mu ndorerwamo y'amateka. Niyo mpamvu mbasabye kugira ngo dufatanye, dukomeze duhimbaze Imana, turirimbana aka karirimbo, dusenga tuvuga duti: "Uwiteka Imana, yarakoze kuba utaraturebeye mu ndorerwamo y'amateka, kuba utaraturebeye mu ndorerwamo y'ibyabaye, kuba utararebye ahacu hashize, ukatureba uko waturemye, ukatwitaho uko bwije n'uko bukeye." Rero reka dukomeze dufate mikoro, namwe mufate mikoro, kugira ngo tubashe kuba twaririmbana. Ntiwaturebeye Mana mu ndorerwamo y'amateka, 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 ntiwaturebeye Mana mu ndorerwamo y'amateka. Iyo uza kuyitureberamo, hari ababa barasigaye batabonye ineza yawe. Iyo uza kuyitureberamo, hari ababa barasigaye batabonye ineza yawe. Mana, ntiwaturebeye Mana ndorerwamo y'amateka, ntiwaturebeye Mana mu ndorerwamo y'amateka. Iyo uza kuyitureberamo, hari ababa barasigaye batabonye ineza ya Mana. Turebeye Mana mu ndorerwamo y'amateka. Waturebeye Mana mu ndorerwamo y'amateka. Mwuka Wera w'Imana we, ngwino uze muri twe. Mwuka Wera, Mwuka Wera w'Imana, ngwino uze muri twe, turaguhamagaye. Mwuka Wera w'Imana we, ngwino uze muri twe. Aho Mwuka Wera ageze, abantu ntibaba ibyigenge. Aho marayika ahagaze, ibintu birahinduka. Urugo marayika agezemo, umugabo aca bugufi. Urugo marayika agezemo, umugore aca bugufi. Urugo marayika agezemo, abana bubaha ababyeyi. Kampani Yesu agezemo, iyo kampani itera imbere. Umushinga Yesu agezemo, uwo mushinga utera imbere. Abanyeshuri Yesu arimo babasha gutsinda neza. Abarimu Yesu arimo bigisha abana imico myiza. Abacuruzi Yesu arimo ntigabanya iminzani. Umucuruzi Yesu arimo ntahindura umunzani. Yewe Mwuka Wera w'Imana, ngwino uze muri twe. Mwuka Wera w'Imana we, ngwino uze muri twe. Aho Mwuka Wera ageze, abantu ntibaba ibyigenge. Aho Mwuka Wera ageze, ibintu birahinduka. Aho Mwuka Wera ageze, abakobwa ntibasambana. Mwuka Wera, Mwuka Wera w'Imana, ngwino uze muri twe. Mwuka Wera w'Imana we, ngwino uze muri twe. Turagusabye uyu munsi, uze ubane natwe. Turagusabye uyu munota, yereka ubwoko bwawe. Turagusabye iyi saha kugira ngo ubane natwe. Turagusabye uyu munota, uzutugirire neza. Mwuka Wera w'Imana, Mwuka Wera w'Imana, ngwino ube muri twe. Aho Mwuka Wera ageze, abantu ntibaba ibyigenge. Itorero Mwuka Wera arimo riyoborwa neza. Abashumba Mwuka Wera arimo bafata intama neza. Mwuka Wera w'Imana, ngwino ube muri twe. Mwuka Wera w'Imana, Mwuka Wera w'Imana we, ngwino ube muri twe. Aho Mwuka Wera ageze, abantu ntibaba ibyigenge. Aho Mwuka Wera ageze, abaturage barayorwa. Aho Mwuka Wera ageze, ingo zimerana neza. Niyo mpamvu tumusabye ngo yururuke aze muri twe. Niyo mpamvu tumusabye waza abane natwe. Mwuka Wera w'Imana, Mwuka Wera w'Imana we, ngwino uze muri twe. Mwuka Wera w'Imana, turagusabye manuka. Aho Mwuka Wera ageze, abantu ntibaba. Umwami ibyigenge aho Umwuka Wera ageze, byose birahinduka. Niyo mpamvu tugusabye kugira ngo ubane natwe, niyo mpamvu tugusabye imbaraga zawe zimanuke. Mwuka Wera w'Imana, Mwuka Wera w'Imana, ngwino uze muri twe. Mwuka Wera w'Imana, ngwino uze muri twe.